tugushimiye ko ari wowe utumenyera ubuzima no tuba hafi uko bwije nuko bukeye utwongereye kuri uyu munsi kugira ngo turusheho kukuramya no kuguhimbaza ushyirwe hejuru kuko uro gushyirwa hejuru pfukamirwa kuko uro gupfukamirwa ririmbirwa utambirwe amashimwe aragukwiriye uro gushimwa no guhimbazwa twongeye kugira umugisha wo kuba imbere yawe dutaramye duhimbaza izina ryawe uyu mwanya turakwinginga ngo ubane natwe duhe ibihe byiza nezeza imitima yacu maze natwe tubone kunezerwa kandi ubwo turushaho kuramya no guhimbaza tuganira n'ijambo imitima yacu irushaho kubohoka urakoze kutugiriye ubuntu urakoze kuduhaye umugisha wo kuba muri uyu mwanya w'amateraniro icyubahiro kikugarukire mu izina rya Kristo Yesu amen. Tubahaye ikaze mwese abadukurikiranye muri uyu mwanya aho muherereye hose muri kumwe n'itorero Betlehemu kuko dusanzwe tubana muri mubyutse akomeze agende. Niyo nsanganyamatsiko y'ikiganiro cyacu nongera kukwibutsa ko numugisha kubana natwe numugisha kubana nawe numugisha mu buryo bwose muri uyu mwanya ndagira ngo rero aho uri niba utari wegera televiziyo yawe uyegere niba kandi hari uwo ugomba kumenyesha ko uyu mwanya twawugezemo amateraniro umumenyeshe biba byiza iyo ugize icyo ugiye kwakira ukagisangira na mugenzi wawe turi busangire ijambo ry'Imana turi busangire kuramya Imana no gusenga turi busangire mu buryo bwose ndakwinginga aho uri kugira ngo ubashe kurarika mugenzi wawe umubwire ngo yasaha amateraniro yageze yasaha saa 11 torero Betlehemu riteranye ndagira ngo wibutse mugenzi wawe ati yasaha tujya tuboneramo ibihe byiza yasaha tujya tugubwa neza yageze rero ni byiza gutumira mugenzi wawe ukamumenyesha ko uwo mwanya wagezweho tubonereho guhikaze abakristo bose ndetse n'inshuti zacu muri rusange dukunda gusengana duterana mukunda kuza gusura itorero Betlehemu ndetse n'abakristo baryo muri rusange tubahaye ikaze muri uyu mwanya twibuka inshuti zacu aho muherereye mudukurikiranye hari abari i Burayi hari abari mu Rwanda hari abari mu ngune enye z'igihugu iburengerazuba amajyepfo amajyaruguru iburasira bwaryo mwese tubahaye ikaze uyu mwanya rero ntugucike ni wa mwanya wo kumva ijambo ry'Imana ndagira ngo uyu mwanya mbashe kugira uburyo bwo kubayobora muzajya mukurikiranamwo ikiganiro hano turagikurikirana online cyangwa se live muri studio ya Goodrich TV ariko kandi mushobora no kugikurikirana kuri duhumurizanye TV kuba dafite televiziyo kuba afite rero Star Time babasha kurebera kuri Star Time bashobora kureba ku 111 ariko Canal Plus ntabwo mubasha kudukurikirana kuko ntabwo ngira ngo umurongo uriho muri ubwo buryo rero abatwandikira mutubwira ko mubasha kudukurikirana abandi bakatubwira ko mutabasha kubona uburyo bwo kudukurikirana bitewe na za dekoderi mufite ntabwo mwaturenganya ariko abafite Star Time muradukurikirana birakunda muri ubwo buryo rero Imana ibamugisha turabakiriye muri uyu mwanya nimero yanjye ya telefone nabanza kuyitanga kugira ngo abantu mwifuza kugisha inama kugira ngo mubashe gusengerwa kugira ngo mubashe kuba mwafashwa mu bundi buryo bwose butandukanye niyo mpamvu tubaha nimero yacu reka tubahe nimero rero ni 0788678856 iyo niyo nimero yanjye ariko hari nindi iyo ngiyo utayibonye wahamagaraho ni 0788671740 izo nimero zombi mubasha kuzitubonaho nongere nzisubiremo 0788678856 iyindi ni 0788671740 murakoze cyane tubahaye ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana nk'uko rero twagiye tubivuganaho insanganyamatsiko yacu ni mubyutse akomeze agende mubyutse akomeze agende irimo amagambo atandukanye harimo kubyuka hariho gukomeza
ugakomeza urugendo. Muri ayo magambo uko ari atatu, buri muntu wese ashobora kwakira mwirye, ariko uyu munsi ntabwo ari byo ndibuze kwibandaho cyane. Ndashaka kugira ngo tuze kureba misiyo ya Yesu, nayo irasa niyenda guhura n'ayo magambo. Icya mbere, Yesu yazanywe no gukiza ndetse no gutanga ubugingo bwinshi. Nicyo kintu cyazanye Yesu. Yaje gukiza ndetse no gutanga ubugingo bwinshi. Gukiza hari mu buryo bw'ubugingo ndetse no mu buryo bw'umubiri ndetse no mu buryo bw'umwuka. Iyo tubisomye hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, igice cyaho cya 10 n'umurongo wa 10, hari ijambo rivuga ngo umujura ntazanwa n'ikindi kiretse kwiba no kwica no kurimbura, ariko jyeweho nazanywe no kugira ngo zibone ubugingo ndetse ngo zibone bwinshi. Amen. Hano Bibiliya iratwereka ko Yesu yaje kuri iyi si aza afite impamvu zimuzanye, ariko iya mbere harimo gukiza ndetse no gutanga ubugingo. Niyo mpamvu iyo wizeye ukizera Yesu nk'umwami n'umukiza, uburokoye ubugingo. Ariko kandi kurokora ubugingo biradusaba kugira ngo uko dukizwa cyangwa se twakiriye agakiza kagira ibyo gahindura muri twe. Kuko Yesu iyo yinjiye muri twe, akinjira muri twebwe, akinjira mu mitima yacu. Ikimenyetso cy'uko abandi batureba mwako gakiza cyangwa se uwo Yesu twakiriye ni impinduka zigaragara muri twebwe. Ntibigarukiraho rero, akiza n'umubiri, agakiza n'umwuka, agatanga n'ubugingo. Bibiliya iratubwiye ngo rero umujura ntazanwa n'ikindi, azanwa no kwiba no kwica no gusenya no kurimbura. Umujura uvugwa ninde? Ni Satani. Satani ni umujura. Ni umujura, ariba, akiba ibyanjye, akiba ibyawe, akiba ibya runaka, akiba, hanyuma yamara gukusanya ibyo yibye akabishukisha abantu bamwe, akababwira ngo nimuze mfite bino. Burya Satani ntacyo agira. Satani ntacyo agira, n'ibyo afite, n'ibyo yanyibye, n'ibyo yakwibye. Nicyo gituma iyo tubaye maso, Bibiliya iravuga ngo iyo nyirinzu yabaye maso, umujura ntashobora kuza ngo amwibe. Ariko akenshi iyo warangaye, umujura araza akakwiba, agapfumura inzu, agaca urugi. Muri ubwo buryo ibyo atwaye abyita ibye, nyamara ntabwo aba ari ibye. Yesu ashimwe cyane. Rero umujura hano Satani ari we Yesu avuga, yazanywe no kwica. Ni nayo mpamvu mu majwi menshi wumva niri kubwira ngo ndakwica, ugomba gupfa. Ntabwo Imana ivuga ityo. Imana ni Imana izi ko umwana w'umuntu akeneye kuganirizwa neza, kubwirwa neza. Imana izi kuvuga neza. Niba hari abantu bazi kuvuga neza, Imana ni iya mbere mu kuvuga neza. Ijwi rero rikubwira ngo ndakwica, ndashaka kusenyuka, ndashaka kugusenya cyangwa se kukurimbura, ayo majwi inshuro nyinshi tuyumva na majwi ya Satani. Ndagira ngo umenye icya mbere rero, Yesu yazanywe no gukiza no gutanga ubugingo. Icya kabiri, Satani yazanywe no kwica no kwiba no gusenya no kurimbura. Nicyo gituma iyo twabaye maso tukaba umwanya mwiza wo kwegerana n'Imana, gusabana n'Imana, kuganira n'Imana, kugira ibihe byiza by'amasengesho muri twebwe, iyo twagize uwo mugisha. Oya, Imana ntikiza ubugingo gusa, ahubwo ikiza ubugingo, igakiza n'umubiri, igakiza n'umwuka muri twebwe. Bibiliya iratubwira, urwandiko Paulo yandikiye Abatesalonike igice cya 5 n'umurongo wa 21, yaravuze ngo mwebwe ubwanyu n'imibiri yanyu n'ubugingo bwanyu n'umwuka wanyu birarindwe,
bitazabaho umugayo ubwo Kristo Yesu azerekanwa. Iduhamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora. Aya magambo yavuga yaraza agaciro k'umwuka, yaraza agaciro k'umubiri, yaraza agaciro k'ubugingo. Nicyo gituma mu buryo bwiza bwo kwegerana n'Imana ntiyakira ubugingo bwacu gusa, ahubwo n'imibiri irakira, n'umwuka wacu ukamera neza. Nicyo gituma nenda kukubwira amajwi yose akubwira ngo uzapfa utyo, iyo ndwara izakwica, uwo mwana azapfa kuriya, uwo mugabo wawe azamera gutya, uwo mugore wawe azamera gutya, ayo majwi agutera ubwoba ntabwo ari amajwi ava ku Mana. Ndagira ngo nkubwire Yesu cyamuzanye ni ugukiza, kandi niba wizeye uyu munsi urakira, kandi niba wizeye uyu munsi urabona ubugingo, kandi niba wizeye muri wowe Imana yiteguye kukugirira neza. Ese turi kumwe abadukurikiye? tuvuge ngo amena. Satani ni umuhanga mu kwica. Ndagira ngo mbabwire ntabwo yica umuntu ngo apfe gusa, hari nabo yica bagapfa bahagaze. Umuntu akagenda ahagaze umureba ariko yarapfuye. Ndabivuga muri ubu buryo. Bibiliya iravuga ngo ubugingo bukora icyaha buzapfa, ariko ubugingo bukora ibyo gukiranuka buzarama kandi buzabaho, buzanezerwa, buzishima. Iyo rero umuntu ari mu byaha, ni kimwe cyerekana ko umuntu yatangiye inzira y'urupfu kandi agapfa ahagaze. Iyo umuntu ari mu nzira yo gukora ibyaha yo gukiranirwa, aba ari mu nzira y'urupfu. Ariko kandi iyo umuntu yerekeye mu nzira yo gukiranuka, kwanga ibyaha, kureka ingeso mbi, guhinduka ukagira ibyo uzinukwa, uba utangiye inzira yo kubaho kandi mu bugingo. Imbere mu bugingo ubaho, n'inyuma mu mubiri ukazabaho. Burya kenshi ubugingo bukora ibyaha bugeraho n'inyuma bikazageraho bikagaragara. Umuntu agahindana, agasa nabi, akagira uko amera. Ubugingo bwuzuye ibyaha bugira uko bumera, bugira uko buteye. Niyo urebye uwo muntu w'inyuma ubona ko yatangiye gusaza imburagihe. Abo bantu rero bakora ibyaha, Bibiliya isa nibagereranya nk'abamaze gupfa nubwo baba bakiriho. Reka mvuge iki kintu. Satani ashaka kwica abantu bahagaze ngo abinjize mu byaha, n'abandi nabo bari mu gukiranuka akagerageza kugira ngo abatege imitego n'ibico byo kugira ngo abice, ariko Imana ikabarinda muri byose. Dawidi yabivuze neza aravuga ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka mukiza muri byose. Apana muri kimwe, muri byose. Iyo ukora ibyo gukiranuka mu maso y'Imana, ukirinda ibyaha, ukirinda imico mibi, ukirinda ingeso mbi, ukagerageza guhora ushaka gukora ibyo gukiranuka, Satani nawe ni umuhanga wo kugutega ibigeragezo, wo kugutega ibikugerageza bitari bimwe kugira ngo arebe ko yakuvana muri iyo nzira. Ariko Bibiliya tubwira ngo nubwo yaduteza ibyago, nubwo yaduteza imiraba, ibyago n'amakuba by'umukiranutsi bishobora kuba byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Haleluya. Umunsi umwe rero Yesu aje ku isi, Satani aramugerageza. Murabizi ubwa mbere amugeragereza mu butayu, aramubwira ngo niba uri umwana w'Imana hindura aya mabuye ahinduka umugati. Kandi koko Yesu yari afite ubwo bubasha bwo guhindura amabuye imigati, yari abufite. Yesu aramubwira ngo handitswe ngo umuntu ntatungwa n'imitsima gusa, ahubwo umuntu atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka. Icyo aba aragitsinze. Ngo aramufata aramujyana ku gasongero k'urusengero, aramubwira ngo handitswe ngo izagutegekera abamarayika ngo nusimbuka ngo abakuramire, nuramuka usimbutse bakuramire udasitara ku ibuye. Satani azi ibyanditswe, ashobora kukugerageresha ibyanditswe, ariko ibanga ni rimwe. Ugireba ko ibyanditse akugerageresha ari ibihamanye n'ijambo ry'Imana koko. Kuko buriya Bibiliya irimo amaverise menshi ushobora kuyoberamo kandi yanditse muri Bibiliya. Hari abantu bayobera mu maverise amwe bakajya mu ngeso mbi bitwaje ngo hano handitswe ngo. Yesu amenya iryo banga, arahatsindira, aramubwira ngo handitswe ngo Satani ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Aramutsinda. Ibi mbabwira
Satani agerageje benshi muri bibi. Agerageje abagore, agerageje abagabo, agerageje abasore, agerageje abakobwa, agerageje abasore. Iyo twitegereje neza tukareba ubuzima bwa buri munsi tubayemo, abantu benshi kugira ngo bwira adakoze icyaha ni ubuntu bw'Imana, ariko ibanga ryo gutsinda icyaha ni ukwizera ijambo ry'Imana kandi ukaribamo buri munsi. Akenshi hari abantu bataryitaho, hari abantu batarikurikirana, hari abantu batarisoma, badafata uwo mwanya ngo bite ku ijambo ry'Imana. Nudafata umwanya wo kwita ku ijambo ry'Imana, ibikugerageza ntuzabinesha, ibikugerageza ntuzabitsinda, ibikugerageza ntuzabishobora. Ariko iyo twagerageje kwita ku ijambo ry'Imana, kwita ku byo tubwirwa buri munsi, havamo ubutsinzi. Satani rero ni umuhanga, abonye ko Yesu amutsinze amutega ikindi gihe. Ikindi gihe yaramuteze cyari iki? Yaramuteze ku munsi wo kumusaraba. Ku munsi wo kumusaraba yaravuga ngo nzamubabaza, nzamugenza uko mbyumva, kuko uko byagenda kose atsinze none, ariko ejo ndamuteze. Satani azi kubona ko amutsinze none, ariko ejo akagutega. Nubona watsinze uyu munsi, ujye umenya ngo aguteze ejo. Ibyo utsinda none ujye umenya ko ejo wabitsindwa. Ujye uba maso buri munsi kugeza ubwo uzanesha byose. Aha rero yari umuhanga mu kwicana. Icya mbere yari yarisha abahanuzi, afashe ba Yeremiya arabica. Satani akoresha abantu. Buriya hari igihe tuvuga Satani ukagira ngo uzahura nawe n'amaguru. Akoresha abantu barwanya abahanuzi kuva kera. Imitima y'abantu benshi babi barwanya abahanuzi. Yeremiya baramwishe, Yesaya baramwica. Yewe sabo gusa, hari n'abandi bahanuzi benshi bagiye bicwa. Ariko ngo na Yesu aje ku isi, Satani agambirira kumwica. Yirengagiza ko Yesu afite ububasha n'ubutware ku rupfu. Umukristo nyawe, umukristo nyakuri ntatinya urupfu. Yego rutera ubwoba, ariko kandi Imana yabyemeye. Turiho dukorera Imana kugira ngo tuyinezeze, tuyishimishe. Ariko ibyemeye kandi ngo tuve muri iyi si. Gukorera Imana ni byiza, no gusanga Imana ni byiza. Donc umukristo nyawe, umukristo ukijijwe by'ukuri ntabwo atinya urupfu. Yesu ntiyigeze atinya urupfu, nubwo umubiri wagerageje gutendebuka, ariko yari yiyemeje, yemera kudupfira kugira ngo yerekane ko urupfu aruhinduye ubusa. Aruhindura ubusa. Bibiliya iratubwira ngo ariko umusaraba abantu yagiriye neza nibo bamurwanije baramwanga. Abo yazuriye abana, abo yagiriye ubuntu, abo yakirije abarwayi, abo yitayeho, abo yagiye afasha mu buzima bwa buri munsi, nibo bamubwiye ngo nibura umwana w'Imana imanure ku musaraba. Arabareba, baramushinyagurira, bamugenza uko bashaka. Abantu bavugayo bashaka ku munsi mubi. Burya kenshi iyo wageze ku munsi mubi, hari n'igihe nabo wagiriye neza bavugayo bashaka. Ntukirirwe ubikererwaho, ntukabitindeho. Nubona uri mu bihe bibi, nubona uri mu bihe bikugoye, nubona uri mu bihe bitakoroheye, ukabona abantu baraguhindutse, babaye ukundi kuntu, ntabwo ari we bitangiriyeho. Na Yesu niko byagenze. Baramushinyagurira, bamukubita inkoni nyinshi, baravuga ngo nabambwe, nabambwe. Satani aravuga ati ubu rero ndamufite. Ubwo ageze ku kubambwa, mu kanya yarabapfuye. Yesu baramwica, arapfa ku isaha y'isa 9. Satani atekereza ko yamushoboye. Ndagira ngo nkubwire, igihe Satani yibwira ko yagushoboye, nicyo gihe imbaraga z'Imana ziza gukorera. Nicyo gihe imbaraga z'Imana ziza kugucungurira. Nicyo gihe imbaraga z'Imana ziza kukwiyerekera. Ngo apfuye ibintu birahinduka. Aramanuka agiye ikuzimu. Ngo agere ikuzimu asanga Satani ikuzimu. Ngo Satani ahinda umushyitsi. Yesu aramubwira ngo naje, icyanzanye ni ugucungura abantu. Ngo aramubwira icya mbere, amwaka ifunguzo.
arangije kumwaka ifunguzo aramuboha. Icya kabiri, amaze kumuboha aramubwira ngo uhereye none maze kukuboha ndashaka gukingurira abera. Ngo aragenda ajya mu cyumba cyari cyarakingiraniwemo abera bari baragiye bapfa, Satani yarababoshye, arabakingurira. Ndagira ngo mbabwire, iyo Satani yaboshye abantu igihe kirekire, ubwabo hari igihe batakaza ibyiringiro by'uko bazabohorwa. Aba bantu bari barabohewe ikuzimu, bamwe bari barataye ibyiringiro. Yesu yari yaramuhanuye arapfa, ba Ezekiyeli bari baramuvuzeho barapfa, abahanuzi ba Yeremiya baramuhanura barapfa, abahanuzi benshi bari baramuhanuye barapfa. Kandi Satani yari agifite ububasha kuri bo bwo kubaboha. Yari afite ububasha bwo kuboha intumbi zapfuye, akazibohera ahantu, akazibabariza muri icyo cyumba. Muri icyo cyumba cy'imibabaro, aho niho Yesu yamuritse, ngo umucyo umurika muri icyo cyumba, ngo intumbi z'abera ngo zimurikirwa n'umucyo. Ngo muri uko kumurikirwa zimurikiwe n'umucyo, ngo ako kanya Yesu arakingura, arababwira ngo nimusohoke, igihe mwari mwarakingiraniwemo kirahagije. Arabakingurira. Bibiliya itubwira ko mu gihe cy'umuzuko wa Yesu, cyangwa se mu gihe cy'urupfu rwa Yesu, ku munsi yapfiriyeho, hagaragaye intumbi z'abera zazutse zigaragara i Yerusalemu. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Urupfu rwa Kristo Yesu nirwo rwaduhesheje imbaraga zo kwamamaza ubutumwa bwiza. Iyo ataza gupfa ngo azuke, uyu munsi ntitwari dufite ijambo ryo kuvuga. Iyo ataza gupfa ngo azuke, uyu munsi ntitwari dufite icyo kuvuga. Uyu munsi amagambo tuvuga ashingira ku rupfu no kuzuka bya Kristo. Muri ubwo buryo rero, ndagira ngo nkubwire, Yesu ni muzima. Urupfu yaruhinduye ubusa, aruhinduje ubusa. Urupfu yapfuye rwo ku musaraba, arazuka. Ndagira ngo nkubwire, iyo dusomye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, igice cya 28 n'umurongo wawo wa mbere n'uwa kabiri. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo, nuko umunsi w'isabato ushize, ku munsi wa mbere w'iminsi 7, umuseke wenda gutambika, Mariya Magadalena na Mariya wundi bajya kureba cya gituro. Habaho igishyitsi cyinshi, kuko marayika w'Umwami Imana yari amanutse avuye mu ijuru, abirindura igitare akicaraho. Aha niho nshaka kuvugaho. Satani afashe Yesu, yibwiye ko amwishe birangiye, ariko yirengagije ko ari umwana w'Imana. Imana yavuze ngo azapfa azuke. Kuri uyu munsi wo kuzuka kwa Yesu hagaragaye imbaraga zidasanzwe, imbaraga zabirinduye igitare. Nizo nshaka kuvugaho uyu munsi. Imbaraga zabirinduye igitare, Yesu akazuka. N'uyu mwanya hari imbaraga zabirindura igitare kikuryamiye, kikwicariye, ukava aho hantu ukamenya ko yazuye Yesu ikoresheje imbaraga. Na n'uyu munsi si ukuzura abantu gusa, yazura n'ubuzima bwawe bukabaho, yazura n'imibereho yawe ikabaho. Ngo abirindura igitare akicaraho. Abantu bari baramubirinduriyeho kiriya gitare bibwiraga ko uyu muntu atazavariye, kuko Bibiliya iratubwira ngo umunsi yapfuyeho baravuze ngo reka tugende turebe wa munyabinyoma yari yarabeshye ngo azapfa azuke, none tugende tuharinde cyane, tunashyireho ibuye, tunahomesha ubushishi, kugira ngo ya magambo yavuze tuzarebe uburyo asohora. Inshuro nyinshi iyo ufite ibyiringiro muri wowe, ukagira guhamya muri wowe, ukagira kwatura amagambo akomeye kuri wowe, Satani ahora arwanya bya byiringiro bikurimo. Kuko akenshi umuntu si ikindi, umuntu ni ibyiringiro bimurimo. Umuntu si hawuzingi, umuntu ntabwo ari ukuba agaragara inyuma. Uyu muntu w'inyuma ni umuntu w'agace kamwe, ariko umuntu w'imbere ushyitse, wuzuye, ukomeye, ni umuntu ufite ibyiringiro muri we. Haleluya. Iyo ufite ibyiringiro muri wowe rero ukagira amagambo watura, Satani arwanya kuyahinyuza. Yarwanyaga kuzuka,
kuko Yesu yari yaravuze ngo nzapfa nzuke, nzapfa nzuke. Abibwira abafarisayo, muzanyica ariko nzazuka. Abibwira abasadukayo, muzanyica ariko nzazuka. Ibyo yavugaga byose yavugaga ko azapfa akazuka. Baravuga ngo none reka turebe ya magambo yavuze ko azasohora. Ngo baragenda bahomaho igitare, barangije bahomesha ubushishi, bagerageza kugira ngo banaharinde, ariko birarenga, arazuka. Ndagira ngo mvuge iri jambo, ibyo abantu bakoresha byose ntibizaburizamo umugambi w'Imana. Imbaraga bakoresha zo kukurwanya, imbaraga bakoresha zo kukurogesha, imbaraga bakoresha izo arizo zose ntabwo zishobora kurogoya umugambi w'Imana. Icya kabiri, hari igihe abantu bavuga ngo ibyo twamukoreye tuzareba uko bizagenda, ibyo twakoze tuzareba uko azikura hariya. Ibyo bagambirira byose, iyo habonetse imbaraga zibirindura igitare, nta gitare kitabirinduka, nta handi Imana itavana umuntu bamushyize. Aho hantu uri wahava, ibyo bibazo urimo wabisohokamo, iyo minsi mibi urimo iragutegurira iminsi myiza. Haleluya. Bibiliya yatubwiye ngo ku munsi bari bamurinze, ku munsi wa gatatu bavuga ngo turebe uko bizagenda, niwo munsi Yesu yiyerekaniyemo, arazuka. Ababyeyi baramwamamaza, baramuvuga, baravuga ngo yazutse ni muzima. Ahantu haranezeza cyane. Ndagira ngo ngubwire, Yesu wari wapfuye, abantu badatekereza ko yazuka, bavuga ngo ya magambo yavuze ni ibinyoma, kwa guhamya kwe ni ukubusa, agatungurana akazuka. Habirindutse igitare kibirinduwe na marayika. N'uyu mwanya marayika abirindura igitare ku buzima bwawe, abirindura igitare kimaze iminsi kikuryamyeho. Igitare cyaba ibibazo runaka, igitare cyaba uburwayi bukuryamiye, igitare cyaba amadene akumereye nabi, igitare cyaba intambara uri kurwana. Ariko Imana yabirinduye igitare, Yesu akazuka. Nawe muri iyi minsi uhagazemo, abirindura igitare, amahoro aboneke ku buzima bwawe, amahoro aboneke mu mibereho yawe, amahoro aboneke mu rugo rwawe, amahoro aboneke ku buzima bwawe, kuko Yesu utanga amahoro aracyahari. Ijambo riratubwira ngo yarazutse ni muzima. Iryo ni ryo jambo duhamya, ni muzima, yarazutse, arahari. Abantu benshi hari igihe baba mu buzima bumeze nk'aho Yesu atazutse. Tukizera ko yatanga agakiza ariko atakiza indwara, tukizera ko yatanga agakiza ariko atatanga ibindi. Yesu muri we, nababwiye ngo icyamuzanye yaje gukiza no gutanga ubugingo bwinshi. Ntabwo atanga ubugingo gusa, aranakiza. Wizera ko yagukiza wakira. Indwara iyo ari yo yose ntabwo ajya arobanura indwara. Yesu ntabwo akiza malariya cyangwa se ngo akize sida ngo abure gukiza malariya. Ntabwo yakiza kanseri ngo ananirwe gukiza diyabete. Indwara iyo ari yo yose yakira, ngombwa ni ukwizera. Iyo wizeye ugahamya, ukatura ukavuga ngo njyewe nizeye ko Imana yankiza, urakira. Nizeye ko Yesu yamvana muri ubu buzima, ubuvamo. Kuko icyisha abantu cyangwa icyica ubuzima bwacu nuko tugeraho twumva ko bimwe Yesu abishoboye ibindi atabishobora. Yesu yaduha kurya no kuryama tukabaho, ariko turabona kiri atagishobora. Ni Yesu ushobora ibintu byose, ntabwo ashobora bimwe ngo ibindi ntabishobore. Ikintu gituma tunanirwa nuko akenshi tugira imbaraga zidukurura cyane z'ibyaha. Ugakiranuka ukwezi kumwe kwa kabiri ukaba bivuyemo, ugasenga ukwezi kumwe kwa kabiri ukaba wabiretse, ugakizwa umwaka umwe undi ukaba bivuyemo. Uko tugenda tubibamo tubivamo, niko dutakaza n'imigisha yacu, niko dutakaza n'amahirwe yacu. Ariko ibanga ryiza, abantu baguma kuri Yesu, bagatinda kuri Yesu, bagatindana nawe, bakagumana nawe ubuzima bwabo, bajya babona ibitangaza byinshi muri we. Ndagira ngo mvugane nawe, birashoboka ko umaze iminsi urwaye, birashoboka ko umaze iminsi ufite ikibazo. Ndagira ngo tuze kwinginga Yesu abirindura igitare. Muri iki cyumweru, muri uku kwezi turimo, Yesu yabirindura igitare, ibyo bikugoye bigakemuka.
ubwo burwayi umaranye iminsi bukarangira, izo ntambara urwana zitarangira nazo zarangira. Abirinduye igitare gusa, hari ibyazuka. Bwana asifiwe. Abantu benshi dukunda kugenda byararangiye byarapfuye, ukirirwa ubwira abandi byapfuye. Narije kukubwira ngo aracyariho amahirwe yuko ibyapfuye byazuka. Birashoboka. Ngombwa iyo wizeye Yesu, hari ibizuka, kabone nawe waba ufite amaso areba ibyapfuye, ariko Yesu arakubwira ngo ambara andi maso yo kumenya ko byashoboka bikazuka. Igihe abantu bari mu kiriyo cy'uko Yesu yapfuye atazaduzuka, niwo munsi yatunguranyemo. Igihe abantu bari ku kiriyo cy'ibyawe, niwo Yesu ashobora gutunguranira akiyerekana nk'uwazutse koko. Ndabyibuka ba Petero ngo bari mu gahinda ko kwibaza uko bazabaho, uko bizagenda, ngo yarabiyeretse arababwira ngo amahoro abe muri mwe. Ngo baravuga ngo ni umuzimu. Kubera iki batinyutse kuvuga ngo ni umuzimu? Ntabwo ari Yesu. Icyambere yari yarababwiye ko azapfa akazuka, ariko ntibabyizeye. Umunsi yazutseho, aho kubona ko ari Yesu baravuga ngo ni umuzimu. Abantu bakunda kwizera imizimu kuruta kumva Imana ko yagaragara muri bo. Ibaze abantu yahoraga abwira ngo nzapfa nzuke, avuga ibyo mu ruzabibu, avuga uburyo bazagambanira umwana w'umuntu, arabivuga arongera bisubiramo. Ba Petero na ba Yohana bahari, arababwira ngo umwana w'umuntu azapfa azuke. Ariko kubera kutizera, umunsi yazutseho bumvishe ko ari umuzimu. Akenshi iyo tuvuga imbaraga z'umusaraba, tukavuga imbaraga zo gukira indwara, tukavuga imbaraga zihindura ubuzima bw'abantu, abantu bagira ngo n'ubwesikoro, bakavuga ngo ngo ariko bara nabo bagira igipindi. Impamvu twizera imbaraga satanike kuruta kwizera imbaraga z'Imana. Iyo abantu babwirwa imbaraga z'umusaraba utanga agakiza, ugazihindura ubuzima bw'abantu, ndagira ngo mbabwire abenshi nubwo tutavuga dufite ubuhamya bwo kuvuga. Ushobora kuba ungurikiye ushingiye ku by'Imana yagukoreye, ushingiye ku buhamya bwawe, urebye uko wavutse, urebye uko wakuze, urebye uko wize, urebye naho ugeze uyu munsi, wavuga imbaraga z'Imana, wavuga imbaraga z'umusaraba. Ariko Satani adukinga igihe mu maso, tukajya tubona nta Imana yakoze, tukajya tubona nta Imana yatuvanye. Umva nkubwire, ushingiye kuri wowe wa kera, aho ugeze uyu munsi yararuta mbere. Ufite impamvu zo kuririmba, ufite impamvu zo kuvuga, ufite impamvu zo kuvuga ubutumwa, ufite impamvu zirahari. Ariko turacecetse. Niyo ubwiye mugenzi wawe uramubwira ngo yewe ngo Imana yakoraga kera, ngo sinzi niba uyu munsi yakora, ngo hari igihe nigeze kuyibona. Ibaze niba yarigeze uyibona rimwe, n'uyu munsi wayibona. Niba yarigeze kwiyereka mu myaka yashize, n'uyu munsi yakwiyereka. Niba yarigeze gutabara mu minsi yashize, n'uyu munsi yagutabara. Ibyo bikwiriye kuba ubuhamya tubwira bene data, bikwiriye kuba ubuhamya tubwira abavandimwe, bikwiriye kuba ubuhamya tubwira inshuti. Ugahagarara ukabwira abantu Imana yawe, ukavuga Yesu wazutse, ukamubwira abantu bamwemera n'abatamwemera. Icyo nenda kuvuga ni iki? Ibihurimo Imana irabizi, iminsi uhagazemo Yesu arayizi, imigendere yawe uko ikugoye, intambwe utera bikugoye Yesu arayizi. Narinje kukumenyesha ngo yabirindura igitare birashoboka, yabirindura igitare birashoboka, yabirindura igitare ibikugoye bigakemuka, yabirindura igitare amateka agahinduka, yabirindura igitare. Niba yarabirinduye igitare akakicarira, nicyo kintu kimaze iminsi cyarakwicariye nabwo yakicarira, ahasigaye ugashima Imana. Ndagira ngo tugana mu mwanya mwiza wo kuza gusenga, tugana mu mwanya mwiza wo kuza gusenga Imana. Ndagira ngo mvuge ibintu bitatu Yesu yakoze. Icyambere, yaduhuje n'Imana. Twebwe abari abanyabyaha ntitwari kuzigera tumenya Imana. Twebwe abari abanyabyaha twari duciriweho iteka, twari abo gupfa, dukatiwe urubanza rwo gupfa. Ariko Yesu kuko ari umutunzi w'imbabazi, kuko ari umugwaneza,
araza apfa urupfu twari gupfa, aduhuza n'Imana, atwunga n'Imana. Iyo urebye ibyaha wakoraga, iyo urebye ibyaha wabayemo, ukareba naho Yesu yagukuye, uyu munsi ukaba uri umukristo usenga, ukaba uri umuntu wegera Imana, niwe waguhuje n'Imana. Wowe ku bwawe ntiwari kuzihuza n'Imana, yabaye umuhuza w'abantu n'Imana. Iyo usomye mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, urwandiko rwa mbere yandikiye Timoteyo, ibice 2, umurongo waho wa 5, dushake duhere ku murongo wa 4, aravuga ngo ishaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri, kuko hari Imana imwe kandi hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu, ari we Yesu Kristo, witangiye kuba incungu ya bose. Ibyo yabihamije mu gihe cyabyo. Amina. Kuvuga ngo ninde wabaye umuhuza wacu n'Imana? Ni Kristo Yesu. Ndagira ngo mvugane nawe, rimwe na rimwe hari igihe dushaka abantu ngo batwegereze Imana, barabigerageza bigakoreka, koko birashoboka, ariko Yesu ni umuhuza w'abantu n'Imana. Niwizera Yesu ntuzakorwa n'isoni. Niwizera Yesu ukizera, ibihurimo uzabivamo, iminsi unyuramo uzayicamo uyisokemo. Ni umuhuza w'abantu n'Imana. Niwizera Yesu uzakizwa. Ntabwo gukizwa ari ikindi, ni ukwizera Yesu ukamwatura, ukavuga ngo nakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, warangiza ukihana, ukareka ibyaha byawe, wakira agakiza. Icya kabiri, niwe muntu waduhaye ijambo ryo kuvuga kuri uyu munsi. Ibyo twavuga byose, ibyo twahanura byose, ibyo twakwerekwa byose, imirimo yose twakora, niwe waduhesheje kuyikora, atwambuye amaboko y'umwanzi. Yatwambuye amaboko y'umwanzi ryari? Igihe umwanzi yari adufiteho ububasha. Hari igihe nabivuze, Satani yigeze kuboha abantu. Ntabwo aboshya abantu uyu munsi, yatangiye kera, ariko Yesu aje amwambura ubutware, amwambura ifunguzo, amwambura ububasha. Iyo usomye mu byahishuwe igice cya mbere, umurongo waho, ibyahishuwe igice cya mbere umurongo waho wa 17 n'uwa 18, haravuga ngo mubonye ntyo mwikubita imbere nk'upfuye, ashyiraho ukuboko kw'iburyo, arambwira ati witinya, ndi uwa mbere kandi ndi uw'imperuka kandi nduhoraho. Icyakora nari narapfuye, ariko none dore mporaho iteka ryose, kandi mfite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu. Amena. Ninde ufite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu? Ni Yesu wenyine. Ndagira ngo nkubwire, ushobora kuba uri mu bihe wumva ijwi rikubwira ngo uzapfa. Iryo jwi ndarihinyuje. Ntabwo uzapfa, uzarama. Yesu niwe ufite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu. Ni ukuvuga rero, niwe ukiza, niwe urokora, niwe uzura, niwe ukura ahantu, niwe wenyine. Andi majwi yose wumva, ibindi byose bikuganiriza, acana n'ayo majwi. Wowe icyo usabwa ni kimwe. Iyo wamaze kumva ijambo ry'Imana, uravuga ngo Yesu niwe ufite kubaho mu buzima bwanjye, mu bugingo bwanjye, niwe umbeshaho. Iyo wamaze kugera kuri urwo rwego, utsinda ijwi ryose rikubwira ngo uzapfa utyo, uzagwa kuri icyo gisasiro, iyo myuka y'abadayimoni n'abarozi izakwica. Oya, urayihakanira ukavuga ngo no, maze kumenya ko Yesu ari ufite imfunguzo z'urupfu n'ikuzimu, ntabwo nzapfa, nzarama, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Iyo mirimo yose Imana igenda idukorera ni ukugira ngo tuzabone imbaraga zo kuvuga. Natangiye mvuga ngo ufite impamvu zo kuvuga, wibutse wavuye, wibutse ibyo Imana yagukoreye, wibutse intambwe Imana yaguteje, ufite impamvu zo kuvuga. Kandi nawe waba mu rungabangabo rwo kwibaza ngo ariko se ibi byo bizagenda biti? Imana ifite gahunda nziza ku buzima bwawe. Nerekeza ku musozo, ndagira ngo mvuga akantu ka gatatu. Dufite kuvuga nubwo uyu munsi Satani ashaka ko duceceka. Ibuka imirimo y'Imana ku buzima bwawe. Ibuka uburyo wabyaye bikugoye ariko ukabyara, Imana ikaguha abana.
ibuka uburyo wabayeho ubuzima bukugoye ariko ukabaho. Kuba uriho nabyo ni umugisha w'Imana, kuko ibyakaguhitanye byari bihari. Uyu munsi rero ufite impamvu zo kuvuga no gusubiza ayo majwi ari kukuganiriza muri ibi bihe. Mubyutsa akomeza agende, ndagira ngo nkubwire byuka. Dufite impamvu zo kuvuga, nubwo Satani ari kukubwira ngo ntacyo ufite cyo kuvuga, ni ngo wakozwe n'isoni. Umva nkubwire, ibibazo wahura nabyo ibyo ari byo byose ntabwo bisobanura ko Imana itazakugirira neza. Intambara wagira izo arizo zose ntibisobanura ko Imana itazakwiyereka mu bihe bizaza. Ufite impamvu zo kongera kuvuga ugahamya Imana. Ugomba guhaguruka ukongera ugakorera Imana. Ugomba guhaguruka ukongera ukaririmba. Ugomba guhaguruka ukongera ukaramya Imana. Ugomba guhaguruka ukongera ukavuga imbaraga z'umusaraba. Ugomba guhaguruka ukongera ukatura ibyiringiro byawe, kuko umwanzi ye kukwiciraho, ye kukuryamisha ngo wumve ko byarangiye. Ufite impamvu zo kuvuga, ufite impamvu zo kuririmba. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire, ufite impamvu zo kuririmba, ufite impamvu zo kuvuga. Satani ye kugufatirana, ye kukwereka ibyo Imana itakoze, ye kukwereka ibyo Imana itagukoreye. Oya, mubwire ngo ibyo itari yakora ni bikeya kuruta ibyo yankoreye. Kandi nkwibutse ko ibyo itakoze nushaka kuba ariho urebera Imana uraza kuyibura. Yirebere mu byagukoreye uraza kuyibona. Rero ndagira ngo tugana ku musozo tuze gusenga. Yesu abirindura igitare, abirindura igitare ku buzima bwawe. Wongere uvuge, wongere uvuge rwose. Iyo usomye hano muri Matayo 28, 18 na 19 na 20, ngo amaze kuzuka abwira abigishwa, arababwira ngo nahawe ubutware bwose mu isi no mu ijuru, nuko mugende mubwiriza ubutumwa. Abazemera muzababatize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye. Dore ndi kumwe namwe kugera ku mpera z'isi. Ibyo yavugaga, ibyo yababwiraga, yaberekaga ko bafite ijambo. Bari mu minsi yo kwiheba, ariko abereka ko bafite ijambo. Kuba yazutse gusa bafite impamvu zo guhamya. Ndagira ngo mvugane namwe munkurikiye muri uyu mwanya. Nubwo urwaye, hamiriza ubwo burwayi ko butazakwica. Nubwo uri mu bukene bwinshi, bwira ubwo bukene bugira amatwi burumva. Ububwire ngo mwabukene mwe, umunsi umwe muzarangira. Kabone na waba ufite imyenda myinshi, ubwire iyo myenda uyibwire ngo wa myenda we, Yesu wishyura amadeni aracyahari. Wa wundi wishyuriye umupfakazi bagiye kumutwarira abana, Elisa akamubwira ngo genda utire ibintu byinshi, ngo aragenda atera ibintu, afata utuvuta twarimo ngo atusuka muri ibyo bintu, ngo biruzura, ngo yishyura umwenda, acungura abana be. Satani umubwire ngo uwo wakoze ibyo na n'uyu munsi aracyahari. Wongere umubwire ngo ibyanjye byapfuye bishobora kuzuka, bishobora kuzuka cyane. Ntugaheranwe n'ubukwe bwanjye bwarapfuye, akazi kanjye karapfuye. Yego niko bimeze, ariko izere ko byazuka. Turi mu cyumweru cy'amahirwe yo kuzuka kw'ibyacu. Iki cyumweru uri mu mahirwe y'uko ibyawe byazuka, uri mu mahirwe y'uko ibyawe bizakongera bikajya ku murongo bigatungana. Ndagira ngo tuze gufata akanya, tuze gusenga Imana. Ese urizeye? Urumva ibihurimo, iminsi uhagazemo, Imana yakora kuri ibyo bikugoye bigashoboka? Yesu yajyaga abwira abantu ngo ese wizeye ko ibyo mvuze byashoboka? Cyangwa se akamubwira ngo mwigisha ndashaka gukira, wizeye ko wakira? Ati bikubera uko wizeye. Ndagira ngo tuvugane. Yesu wadukijije ibyaha arashaka ko nawe wakizwa, wowe utari wakizwa. Arashaka ko wakizwa. Erega gukizwa nta kibazo bitera. Gukizwa niwo mugisha wa mbere. Buriya mu migisha yose ibaho, gukizwa ni ibya mbere. Iyo imigisha yose watunga ariko ugatakaza agakiza muri wowe, iyo migisha ntabwo aba ari imigisha yuzuye, kuko imigisha yose iri muri Kristo Yesu. Imigisha myiza, imigisha yuzuye, imigisha irimo amahoro, imigisha irimo kunezerwa, imigisha irimo kwishima, iri muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu utari wakizwa,
hari umugisha wabuze watakaje, kandi uramutse upfuye udafite uwo mugisha ubugingo bwawe buba bugiye gehinomu. ndagira ngo rero mvuge icyo kintu. Utari wakizwa, Imana irashaka kukizwa. Iryo sengesho turarisenga. Cya kabiri, Imana irashaka kugutabara muri icyo kigeragezo urimo. Hari ikigeragezo kikugoye, hari ikigeragezo kikuremerereye, hari ibi uhagazemo bitakoroheye, hari indwara zigutsikamiye, hari ibibazo byinshi ureba imbere yawe ukabona nta nzira yo gutabarwa. Ndagira ngo nkubwire, turi mu cyumweru Yesu yabirinduramo igitare. Yabirinduramo igitare bigakunda, yabirindura igitare bigashoboka, yabirindura igitare ibintu bigatungana. Ndagira ngo niba wizeye tuze gusengana. Ndagira ngo mpinyuze iryo jwi rikubwira ngo uwo muntu azapfa, uwo muntu waba agomba kubaho. Wowe urwaye neza amatwi aka kanya, Imana iguha ubuzima mu izina rya Yesu. Imana ikuzure kuri ubwo buriri, kuri icyo gisasiro cy'uburwayi. Imana ikuzure, Imana ikubesheho. Bibiliya iratubwira ngo iyo umuntu azutse ajya kwamamaza inkuru nziza z'iby'Imana yamukoreye, aho hantu Imana igiye kukuvana uzamamaza inkuru nziza z'iby'Imana yagukoreye. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo tugana ku musozo tuze gusenga, tuze gusenga Imana. Uriteguye dusenge? Tugiye gusubira mu iri sengesho. Vuga ngo Mwami Yesu, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, ngo uyobore ubugingo bwanjye iminsi yose. Aho nari narateshutse nkayoba inzira, ndagarutse mvuye mu byaha, mvuye mu byangwa n'amaso yawe, ndihannye, kandi uyu munsi imbabazi zawe zibe kuri jye. Urakoze kumbabariye, kandi umpaye imbaraga zo gukomera mu izina rya Kristo Yesu, amen. Mwami Yesu, ndasenze uyu mwanya buri muntu wese ukurikiye ijambo ryawe, reka bohoke, indwara zikire mu izina rya Yesu. Uzure ubuzima bwari bupfuye, uzure imibereho yari ipfuye. Umwanzi uko yifuzaga ko bizagenda ntaba ariko bigenda. Utanga impinduka ku muntu wese ukurikira ijambo, kandi ubirindure igitare cyari kiryamiye ubwoko bwawe mu minsi bahagazemo. Ndasenze kubw'ijambo ryawe ngo ukomeze kunezeza imitima yacu, maze muri ibi bihe turimo ukomeze kutubyutsa dukomeze urugendo. Iminsi duhagazemo uturindire ubuhamya, uturinde mu rugendo turimo, maze agakiza gatembe muri twebwe. Urakoze kumugisha ukomeza kuba kuri twe, kandi abakiza indwara ukomeze kwerekana ubuhamya muri bo. Icyubahiro kikugarukire mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Nakongera gutanga nimero yanjye kugira ngo muyifate, hanyuma ushaka kugira ngo ugishe inama, wifuza gusengerwa by'umwihariko, ubashe kuduhamagara. Nimero yanjye ni 0788 687 886. Indi natanga ni 0788 68 71 740. Murakoze, mukomeze kugira icyumweru cyiza. Imana ibahe umugisha. Shalom, shalom.